Asante sana. Ah, niyo telefone watinzeho ni umukinnyi wundi uri butangazwe mu masaha ari imbere? Oya, ni umunyamakuru. Ni umunyamakuru mwavuganaga. Hanyuma SG, tubahamagaye mu by'ukuri kugira ngo mutubwire ku muterankunga bivugwa yuko mwatandukanye. Nibyo koko Skol mwatandukanye mu mikoranire? Ntabwo abantu bafite barimo kwinterpreta neza iriya baruwa cyangwa se imyanzuro, kuko nabonye ko yasinyweho n'impande zombi. Yasinyweho? N'impande zombi. N'impande zombi. Urumva ni byose birajyana n'ibiganiro byabaye ejo. Hari inama yari yateganyijwe igomba kuba ejo. Iyo nama rero yari iyo kuvuga kuri evaluation cyangwa assessment yakozwe nk'uko byari biteganyijwe mu amasezerano ya Skol na Rayon Sport. Yari biteganyijwe ko mu mwaka wa 2026 hari evaluation igomba gukorwa, hanyuma impande zombi zikareba imikoranire mishya cyangwa se zikareba gutandukana. Cyabaye ejo rero ni uko twaganiriye kuri iyo assessment, hagenda hagaragara nyine kuri buri ruhande ibyo buri ruhande rugenda ruvuga ko rutagenze neza, ari nabyo byaganishije nyine umwanzuro y'uko hagomba kubaho imikoranire mishya, kuko ngo imikoranire yari isanzwe igomba guhinduka. Habayeho gutanga proposal rero. Skol yatanze proposal y'uko iyo mikoranire mishya yaba imeze, uko yaba iteye, ari nacyo tugomba kwicara tukaganira nka Rayon Sport, tukareba ko iyo proposal inyuze, tukagira icyo tuyisubizaho. Ibyo tuzemeranywa akaba aribyo bizagenderwaho mu gihe kizaza. Mushobora no kutemeranya ariko. Birumvikana, kuko hari proposal batanze, hari n'iyo twe tugomba gukoraho nka reaction cyangwa gutanga ibyifuzo byacu. Ariko kuri twebwe ntabwo duteganya ko tutazakorana. Ibyo ari byose, uko byagenda kose, umufatanyabikorwa uwo ari we wese ntabwo aba ari igihombo kuri twebwe. So twirengagije iriya tangazo ryasinyweho n'impande zombi, abakunzi ba Rayon Sport bumve yuko mutaratandukana na Skol? Cyane, kubera ko muri iyi minsi isigaye yuko mbere yuko dutangira saison tugomba kwicara tukareba niba imikoranire igomba kuba yagenda, niba ibyo bifuza ko uburyo twifuza ko twakoranamo bwaba butunyuze, tubabwire icyo dutekereza ku ruhande rwacu. Ubwo nyine nibaza ko hari aho tugomba kuzahurira tukumvikana. Mu gihe mutaramutse mu gihe bibaye ntimwumvikane, hari byinshi byibazwa. Hari ibikorwa mwakoranaga na rwa ruganda, harimo no kubaha ikibuga cy'imyitozo. Urahura n'abareyo benshi bati: "Si koko tugiye gusubira kuri malariya?" Bibayeho ntimwumvikane, murateganya iki nka Rayon Sport? Malariya haracyabaho se? Ni urugero baba Ni batanga. urugero baba batanga. Icya mbere ni uko tutasubira kuri malariya. Icya kabiri ni uko niba n'ahari hatabonetse ntabwo habura ahandi heza, ariko iyo twumva tuganisha ko turumva ko byanze bikunze ku ruhande rwacu turumva ko kumvikana bizabaho, kandi niba tutanumvikana nuva igihe tujye dukorana na Skol ni kinini, twakoranye neza. Nibaza ko twari kujya niba ikibazo mu by'ukuri ari ikibuga, nibaza ko ikibazo ku kibuga ntabwo twakibura hano mu Rwanda. Urakoze cyane, ariko mbere ko tukurekura, twabonye Matumona, twabonye ba Didier, twabonye ba Daniel, twabonye ba Fabio bavugwaga nubwo mutarabatangaza. Harakurikiraho nde, mwakabyara? Umva, ibyo bintu ubundi twabirekeye abatekinisiye. Niyo mpamvu nyine mwabonye impinduka muri staff technique. Turifuza imikorere igezweho. Kuba rero nakubwira ngo hagiye kuza kanaka, byo naba nkubeshye, kuko abantu bari mu kazi kabo, ubundi twe tukabakurikiranira hasi, kuko ni nabo bagomba kuba accountable y'ibyo bazakora, kugira ngo ejo abantu batazitara ba mwana. Ubwo rero nakubwira ko umwanya twari ubahaye, abantu bajye bategereza barebe kuvamo. Ukurikije barimo kugurwa, abo mwatangaje n'abo mutaratangaza ntibavugwaho rumwe. Mwebwe mubivugaho iki nk'ubuyobozi bwa Rayon Sport? Nibaza ko mbere y'uko dusinya habanza kuba approval. Ubu nyine nk'abatekinisiye barabidusobanurira, bakatubwira impamvu y'umuntu runaka, hanyuma tukabyapprouva. Ibyo mubona n'ibyo twapprouve, ariko hari n'ibyo wenda tugiraho questioninga, tukajya tukabiganiraho neza, bikaba byakwemezwa cyangwa se bikaba byakwinjirwamo. Urakoze cyane, reka tugushimire ku mwanya uduhaye, SG. Urakoze, umunsi mwiza. Murakoze namwe. Maze Axel na Samiri na Mutaramu, murumva Rayon Sport yemera ko atandukanye na Skol, sibyo nababwiraga? Ntabwo byatandukanye, abantu babyinterprese nabi. Ngira ngo SG arabisobanuye neza icyabayeho nyine nk'uko Erega abivuze. Ni ukuvuga ngo hatandukana abantu bagifite amasezerano. Iyo umuntu amasezerano arangiye, ntibabivuze ko mutandukanye nyine. Amasezerano aba yarangiye, Yarangiye, ntabwo bivuze ko mutandukanye. Ubwo icyo igihari nyine ni ukugira abasigaye ngo kuyaganiraho no kuyaganiraho impande zombi, no kongera kuvugurura, no kongera kuganira ku mikorere mishya. Hagiye havugwamo by'amafaranga Rayon itishimiraga yahabwaga na Skol. Bareyo bavuga bati: "Urebye rwose igihe dukoranye," nk'uko Samira agiye abisobanura, imyaka ishize amafaranga baduhaga, ukareba uburyo agenda yiyongera, urabona ari uburyo budashamaje. Wareba visibility, cyangwa se wenda bareyo bo iyo bicaye bagakora assessment, babona basa nk'aho uruhare rwabo ruba runini cyane cyane, bagereranya n'ibyo bakuramo bakabona ntago bihura neza. Ubwo rero ibyo nibyo bazaganiraho. Reka twizere ko ibiganiro bizagenda neza kugera 23, kipe ya Rayon Sport itangiye imyitozo yayo itegura saison, banitegura CECAFA, bizaba byarangiye, abantu bakongera kubona Rayon yambariye umuterankunga, bakongera kubona Rayon ikorera imyitozo kuri kiriya kibuga cyiza babahaye, ku gikorwa remezo cyiza. Ubwo reka tubyizere. Amahire ni uko no mu buyobozi bwa Skol habayemo impinduka mu bayobozi, na hari uwa mbere byavugwaga ko hari abo yakoranaga nabo muri Rayon bakanumvikana, akavuga yuko ibyo basaba byakongera kugenda neza ari uko abo bayobozi bagarutse, kandi ntabwo byari bushoboke. Ariko ubu hariho umushya, general manager Eric Gilson. Urabona ko rwose nawe ushobora kuba ari umuntu w'umusportif, nawe wifuza iterambere rya ekipe ya Rayon Sport. Ni win-win na company yikunguka. Ubwo reka twizere ko bizaba positif. Ikintu gikomeye bakwiriye kuganiraho na Skol mbere na mbere, ntekereza ko ari flexibility ku bijyanye n'abandi baterankunga. Cyane. Kuko niba Skol itatanga amafaranga yatunga Rayon, nta mpamvu yo kurimita kubona abandi baterankunga Kuko mu gihe babonetse. Tubabwire ko amasezerano baheruka kuvugura muri 22 yari miliyari 1 mu myaka 4, bivuze ngo ni miliyoni 250. 250 kuri Rayon Sport ihemba miliyoni 40, ubazemo na dépenses, 250 ntabwo zarenza amezi 3. Cyane. Nta yindi transfer se iri muri Rayon usibye ziriya zavuzwe? Biravugwa ba Muderi. Mudera Kubayi. Byarengeye, byancanganyikishije. Byancanganyikishije kabisa. Byabaye byinshi. Byabaye byinshi mu mutwe. Ni ukugenda umuntu arebaho buri segonda, buri munota. Gusa ikintu kimwe gihari, Rayon Sport na APR zikwiriye kumenya ko iminsi iri kugenda. Tugeze ku itariki ya 9, hasigaye iminsi 21 bagafunga kwandikisha abakinnyi muri CAF. Bagatanga lisiti. Bagatanga lisite lisite. ya nyuma ni 30 z'ukwa gatandatu. Ubwo kandi bakaba bo bagomba no kwitegura kare kuko bafite CECAFA. Bafite na CECAFA, ariko ikintu cya mbere cy'ingenzi ni ugutanga abakinnyi, kuko uwo mwiza uzagura nyuma yo kuwa gatandatu azajya akina shampiyona gusa. Kandi bya Champions League. Azajyamo muri round yindi. Mu gihe waba warenze round z'amajonjora, ubwo yakwinjiramo mu matsinda, nibwo Ariko yajyamo. iyi strategy ya Rayon ndabona ngewe atari mbi, gutangira kureba mu bo babona mu bakinnyi bari local, bari muri bashoboka. shampiyona yacu, abashoboka, kandi noneho biri Kandi gukorwa bakiri bato. Bakiri Icyo bato. nakunze. Kandi noneho biri gukorwa n'umuntu bazi. Hari ingingo amaze imyaka myinshi muri iyi shampiyona. Abakinnyi bose ari kurecruita, byanze bikunze n'uri kubigiramo uruhare, abakinnyi N'uriya bose moderateur sportif n'uriya bazanye. Directeur technique bazanye, Leonard, nawe na Leonard, ni abakinnyi bahuye, azi neza, yabonye aho yaciye, habe Polisi, habe Mukura, habe za Kiyovu, aho hose. Ni abakinnyi ari kuzana, azi akanabazana muri département abona hari harimo icyuho. Kandi bagifite ubushake bwo Urumva? gukina umupira. Yego. Babizi neza ko nta kintu kinini barakora mu mupira, kuko dufashe nk'urugero, none se Ndayishimiye Didier apa ariko yarakiniye Amavubi matoya, kipe nini we ntabwo yifuza kuyikandagiramo. Joshua. Fabio ntiyakunze kugarukira ku muryango se? Baramuhamagaraga bakamukatinga bakamukuramo, nawe yarahamagaraga mu Mavubi ukabona bamukuye muri ba bandi basezerera. Ariko yahamagawe. Yahamagawe. Hari aba ba uyu Didier wundi wo muri Gorilla, we nta nubwo yari azwi n'abantu benshi cyane, kereka abakunda kureba. Ino saison nibwo navuga ko yabonye umwanya. Nibwo yabonye umwanya. Abavugwa ba Moza Daniel ni abana nabo bakeneye njye ndabona Rayon, nibyo twahoze nakunze kugarukaho mu myaka, bamaze imyaka 7 badatwara igikombe cya shampiyona. Ariko ugasanga politike ni imwe, bakubwira ko buri mwaka baguze abakinnyi baje gutwara igikombe, bazana, bazanye Abanyanigeria, bazanye ba Sanana, bazanye ba Jaro bande, bikarangira nyine babaye ba Jaro. Ugasanga urokuyemo umwenda witwa Basane muri batanu b'abanyamahanga waguze, ukarokoramo wenda Cimanga, wenda mu bandi banyamahanga nk'umunani wazanye, nk'iriya continent y'abanyamahanga umunani yazanye na ba Bangara n'abandi, urebye tutabeshya. Iriya yaje mu mwaka, ni ukuvuga ngo mu mwaka Tutabeshya, yari si Cimanga uvuyemo muzima wenda wavuga wagerageje gufasha Rayon. Oya, vuga umuzamu Kwizera Olivier, vuga nyine. Oya, ndavuga mu banyamahanga. Mu banyamahanga. Wowe Kwizera we bari bamuzi, Kwizera se urivuga yigeze aba umuswa? Kwizera ahantu hose yakinnye muri ko bagiranaga transfer ibindi window. bibazo bidasa byo Baravuyemo ku ruhande. Kwizera Olivier. Kwizera Olivier gusa. Jya muri yari yaje mu kwa munani, urebe ngo harokotsemo bangahe. Byarangiye ari Richard n'ubundi batemeraga, bamwe bavuga ko baguze abaraza kumwicaza, birangira Richard abaye inyenyeri. Nusubira inyuma ukajya muri ya Rayon ya 2015 ya Batista, afata abana b'Isonga, nabwo aba Rayon ntibabyumvaga, fata bano ba Master, afata ba Muhire Keve. Sefu, Muhire Keve, Jaberi, afata abana bano Bashyiramo bana Savio. afata bagura ba Manzi muri za Marine, Manzi yaje adakina no mu mutwe wa defense, bamukinisha kuri kabiri kuko defense irimo Tubane James na Fisto. Bafata ba Mangwende babakura ikabuga, ya kipe y'Ikabuga Mangwende yakiniraga yitwa gute? Ni imwe ya Rwamanywa, ahubwo nimwe yavuye Heroes. Oya, ntabwo ari Heroes, yitwa ndimwe yo ku Kicukiro. Sport. Sport. Ya Sport. Bafata abakinnyi bari aho ngaho ntabwo babemeraga, ariko ekipe nziza ya Bamanzi na Bamutsinzi n'abandi yahaye Rayon Sport ibikombe bibiri bya shampiyona, iya n'igikombe cy'Amahoro, irasohoka ijya irenga amatsinda, igera muri 1/4, inatwara Super Coupe. Ibikombe bine bikomeye yahaye ekipe ya Rayon Sport. Kandi mujya no kureba wasangaga abanyamahanga bagenda, Cedric akagenda bakongeramo Pierre, Bamanzi bakahaguma, ba Pierre akagenda, Kareba akababaye inyenyeri, bakarekura abandi banyamahanga bakazana abandi, still b'Abanyarwanda barimo, kugeza rero APR batwaye muri 2019, ari nacyo gikombe baheruka. Kabisa, aba rero nibashyiremo imbaraga, bari kugenda bagerageza gukora kuri département zose. Mu busatirizi aracyarimo, hagomba kongerwamo imbaraga, ko ubu ni ukuvuga ngo tugiye kureba muri attaque Rayon Sport, mu gice cyose gisatira cya Rayon, twavuga ko umukinnyi ubundi uhasigaye mu bari bahari ari Asumani. Turi kureba mu basigaye ni Ndikumana Asumani. Yves. Urumva, babarira shamugara, urumva, uri kumva, ni ukuvuga ngo niba Turebe mu basigaye, Fall turebe yaravunitse akigendera, bikarangira byo yahuye n'ibyago, niba Basane agiye, ubwo tugeze kuri wing, akaba adahari bakaba batazamukoresha, niba ubwo wari uvuze ba Yves, wari uvuze Tayici, we agomba gusubira muri Polisi kubera uriya mweyo wa Polisi. Tayici we ndabona agomba kuzasubirayo. Polisi iratirura ibyayo. Agomba guterura ibyayo. Iraterura ibyayo koko. Polisi yigeze Urumva? kwandikira yigeze kwandikira ngo bya bintu ngo twavuganye, wasanga Rayon Sport yihejeje. Urumva, Akandika ubwo kugeza rero ibaruwa. muri attaque ni ukuvuga ngo Rayon iracyakeneye abandi bakinnyi umubare Ni naho ufatika. ngira ngo hitezwe Axel Rugangura kuza kureba uburyo Rayon Sport ibyitwara ku isoko mpuzamahanga. Ekipe yitwa Rayon ibaye ifite agasente batatu b'imbere bashya. Batatu, Sinkubeshye. abawinga babiri n'undi mwataka. Sinkubeshye. Niyo Sinkubeshye, mpamvu batatu b'imbere bashya rwose. Niyo mpamvu ku isoko imbere wumva batarimo barahakora. Batatu b'imbere Uriya murongo b'imyakaka. w'imbere barashakayo abataka b'abanyamahanga. Wimbwira Uriya murongo Sumani w'imbere. ukubita amezi 3 ataratera muri file. Batatu b'imbere bashya, kuko imikino y'amatsinda kuyijyamo ni imikino ine. Iyo ukozemo fopa unganya 1-1 n'ikipe idafite abafana yo muri Libiya, ikagukuriramo i Kigali mwakinye match ebyiri. Iyo udafite umwataka niko bigenda. Cyane. Niko bigenda rwose, uviramo mu rugo wakinye match ebyiri mu rugo. Hanyuma tujye muri za thank you rero. Muri Gorilla sinabonye harimo "Thank you" se? "Thank you" ziruzuye muri Gorilla, nayibonye irimo na n'uwo bita Gadi. Kwa Perezida Haji Mudaheranwa. Na Gadi namubonye rwose. Na Gadi Oya, ntiyashimiwe. Izamu ryo ryakuwe ryose, yaba Serge na Gadi. Nta gisa nayo, Serge na Gadi bagiye. Bombi bagiye. Nayibonye Gorilla ivuga ati: "Mwarakoze cyane, abahungu bacu." Urebye bashimiye uwo bita Sali, urumva, bashimira umuzamu Gadi, bashimira Duru, bashimira Durumasi we yaramaranye n'ino kipe kuva yazamuka. Durumasi, Durumasi Ikena. Ubundi bashimiye Yari yayigezemo avuye muri Muhanga. Muri Muhanga yakinaga nk'umuwinga. Undi Ubu bashimiye bamuhindutse. Ni umuzamu nta gisa nayo Serge, hanyuma ubwo na usigaye Gadi nyine ubanzamo. muhawe nayo, bashimira Ruhumuriza Patrick ndetse na Yipo Sali. Yipo Sali ni abakinnyi batanu babwiye bati bose ruhire. Hanyuma bahaye ikaze nde, ko nabonye bagiye muri Polisi bakavuga Ariko bati ubwo na Karifa Traore yagiye, yabacitse, yasinye muri Kenya. Ubwo yego, bahise baha ikaze Isa Yakubu, Isa Avuye muri Yakubu Polisi. kabisa. Isa Yakubu Bamusinyishije imyaka 2, umudefanseri mwiza. Yakubu na Musa Omar yaba ari defense ikomeye. Sha, izaba ari urutare pe. Nk'igitego cy'umutwe cyo ntabwo gishoboka. Yaba ari defense ikomeye. Isa Nziza Yakubu na Musa pe. Omar yaba ari defense Nziza ikomeye. cyane. Ku rwego rwa Gorilla aha ntabwo babaze nabi ku munono wari umaze kumenyera ino Shampiyona yo mu shampiyona. Rwanda. Kandi atavunika, noneho nta nubwo afite ikibazo cya indiscipline ushobora ngo kuzamugiraho ikibazo. Gorilla izahageza amakipe, Gorilla izahageza amakipe pe. Ubwo uwo nguwo akaba asanze Sande Inemeste, Sande Inemeste nawe nawe. Nemeste wo haje biramusaba inama nyinshi. Inama. Biramusaba gukora inama nyinshi. Ayisigaye ariko yabitsinaga. Sande Nemeste agira gutya akabura kuwa mbere. Hanze y'ikibuga nawe ni ibindi bindi. Akagaruka kuwa kane, agakora umwitozo wo kuwa kane no kuwa gatanu, akakubwira ngo ntabanza mu kibuga, ntukire kuri bench. Ubwo Sande Nuko yavuye i Musanze gutya. Ubundi Ni wowe nyine rwavuye, ariko ubundi ni Basane Pro Max. I Erega Kigali. AS Kigali yo kwa coach Shabani aravuga ati: "Umukinnyi utahembwe se ndajya kumushyiraho igitsure cye?" Atari Oya, yagenda amubwira ati urumva uko bimeze. "Sinabonye icyo I guteka, Kigali sinaza mu ashobora myitozo." kuba yararimo yimariketinga, yaritekerejeho. Aje i Kigali yarabanje ibyo bintu, arabanza ibyo bintu abishyira ku ruhande. Ubu rero yabonye contrat, navuga ko imeze neza kuko n'umushahara wazamutse. Wenda bishobora kuba byagaruka. Ahubwo Ariko umushahara niba nakomeza wazamutse arahindura ntuzi, arahindura location. Ariko navuga Ariko ko reka turebe, hari igihe byakunda, hari igihe ishobora kuba n'ikipe imubangamira, ntawamenya. Banza unyibukiriza aba bantu uyu munani n'abandi badukurikiye benshi fagitire za Cyane. EBM. Umunani wa YouTube se? Ibyo bintu Rigani yazanye Tuwusuhuza cyane. yarakwanduje nawe, byararangiye. Tuwusuhuza uyu munani rwose. Fagitire za EBM ngo byifashe Cyane. gute? Reka mbabwire mukomeze musabe fagitire za EBM kuko muzabona ibyiza byinshi. Icyiza cya mbere twahoze tukiganiraho ni 10%, 10% rya TVA wahesheje igihugu mu gihe kingana n'amezi 3 bararigusubiza. Hanyuma ibyo bihembo byose ugenda utsindira ubibona kuri inote ukanze *562#, ugakurikiza amabwiriza, ugahitamo 2, ukarema umubare w'ibanga ugizwe n'imibarwa itanu, hanyuma ubundi ukajya wakira, ukanohereza amafaranga n'ibyo bihembo byose ukabibona. Ikindi kandi mujye mwibuka gukina ukanze *562#.